Nongeye kubashimira kandi mbifuriza ubuzima bwiza ndetse n'ibihe byiza. Turabakunda, niyo mpamvu rero tubategurira ibiganiro byiza bibafitiye akamaro. Reka tuganire ku mubyeyi, umubyeyi utwite, umugore utwite, tuganire ukuntu akwiriye kwita ku nda ye, ku ruhinja ruri mu nda, ibyo akwiriye gukora ndetse n'ibyo akwiriye kwirinda. Iki ni ikiganiro cy'ubuzima kuri Mega Mind Life TV. Imba ari bwo bwa mbere, kora subscribe kandi ukande no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu gihe twabikoze. Nanone ikiganiro ushobora gukora share ndetse ukanatwandikira ukatubwira nawe ibyo wifuza ko twaganira maze bikakugirira akamaro. Burya rero umugore utwite ni umuntu ukwiriye kwitabwaho mu buryo bwose bushoboka, kuko burya aba ari, navuga ko aba ari hagati y'ubuzima n'urupfu. Hari byinshi rero akwiriye kwitaho, ndetse hari ibyo akwiriye gukora, ndetse hari n'ibyo akwiriye kwirinda. Burya rero ingaruka zose umugore zishobora kugera ku mugore utwite zishobora no kugera no ku mwana afite. Ni ukuvuga ngo ibyo umugore akora atwite bishobora no kugira ingaruka nziza cyangwa se ingaruka mbi ku mwana, ikaba ariyo mpamvu umugore utwite hari ibintu akwiriye kwirinda ndetse hari n'ibintu akwiriye gukora kugira ngo azabyare umwana muzima ndetse umwana ufite ubuzima bwiza. Mu bintu rero umugore utwite akwiriye kwirinda, icya mbere ni ukwirinda stress, guhangayika, akaba ariyo mpamvu nkangurira n'abagabo kwita ku bagore babo bakabakunda kugira ngo babarinde stress, kuko stress ifitiye ingaruka umugore kandi igirira n'ingaruka mbi umwana. Ikindi ni urusaku rw'indirimbo ndetse n'urw'ibindi bintu bitandukanye. Ntabwo umugore utwite akwiriye kujya mu rusaku kuko rugira ingaruka kuri we ndetse no ku mwana, ndetse bigashobora kumuvaniramo ibindi bintu bitari byiza nko gukuramo inda cyangwa se n'ibindi n'ibindi. Ikindi ni intambara. Ntabwo burya umugore utwite akwiriye kurwana ngo arwane n'umugabo we cyangwa se arwane n'abandi bantu, ahubwo ibi byose akwiriye kubyirinda. Ikindi ni uguhagarara cyane. Umugore utwite burya ntabwo akwiriye guhagarara cyane kuko hari ibintu bimuvaniramo indwara, yenda se indwara z'imitsi yo ku maguru, ndetse bigatuma agira ikibazo ubwe ndetse n'inda nayo ikagira ikibazo. Ikindi nanone, kwicara cyane ntabwo ari byiza ku mugore utwite. Ikindi, umugore utwite ntabwo akwiriye kuryamira umugongo, ahubwo ni byiza ko aryamira urubavu. Ikindi rero umugore utwite akwiriye kwirinda, akwiriye kwirinda kunywa itabi, kuko itabi rimugiraho ingaruka ndetse rikagira n'ingaruka ku mwana. Niho wumva ngo abana bavukanye ubumuga cyangwa se ubusembwa bushobora guterwa n'inzoga cyangwa se n'itabi. Umugore utwite rero nanone ntakwiriye kunywa inzoga, ndetse nta nubwo akwiriye no kunywa ibyo bita energy drinks. Kandi nanone umugore utwite ntabwo ari byiza ko arya itaka, ahubwo ashaka ibindi bintu byiza arya, kuko itaka kenshi riba ririmo mikorobe, bityo bikamuvukiramo kurwara indwara z'inzoka mu nda zishobora gutuma agira ikibazo cyo gukama amaraso. Ikindi nanone, umugore utwite ntabwo akwiriye burya gukunda kurakara cyane, kuko kurakara cyane bimutera ikibazo we, bikamuvukiramo indwara, ndetse nanone bigatera n'ikibazo umwana, kuko burya ibyonona ubuzima bw'umugore utwite byonona n'ubuzima bw'umwana cyangwa se uruhinja ruri mu nda. Niyo mpamvu rero. Umugore utwite akwiriye kwitaho ubuzima bwe kandi akita no ku buzima bw'umwana we ku byo akora byose, kuko ibyo akora imba ari bibi bizagira ingaruka ku mwana we no ku buzima bwe nk'umugore, ndetse kandi bigire n'ingaruka nziza mu gihe yakoze ibintu byiza kuri we ndetse no ku mwana we. Umugore utwite rero nanone ibintu akwiriye kwitaho akajya abishyira ku mwanya wa mbere ni uko akwiriye kurya neza, akarya indyo zikwiriye, akarya igihe nyacyo, akarya ibiryo byiza kandi biteguye neza, imboga, amatunda ndetse ibinyampeke, ibintu bitanga ingufu. Ibi byose bikaboneka ku mafunguro ye, kuko bizatuma agira ubuzima bwiza ndetse abyare n'umwana ufite ubuzima bwiza, ndetse birinde n'umwana we kugira ubusembwa cyangwa se ubumuga yavukana. Ikindi, umugore utwite akwiriye kunywa amazi menshi kandi ahagije kandi meza. Aya mazi azamurinda constipation ndetse atume anasukura n'umubiri we. Bityo kunywa amazi bisohora imyanda. Umugore utwite rero nanywa amazi, aya mazi azamufasha gusohora imyanda, bizamufasha kujya anyaragura. Mu buryo bwo kunyaragura bizamurinda n'indwara ashobora kugira zo mu gitsina. Ikindi umugore utwite rero akwiriye kwitaho ni ukubana neza n'abantu ari kumwe nabo, umugabo we ndetse n'abavandimwe, bakagirana amahoro. Ibi bizamurinda indwara za BP, indwara z'imitima ndetse n'izindi, kandi bitume n'umwana we agubwa neza. Burya umugabo iyo aganira n'umugore we bakagirana urukundo ruhagije, bituma n'umwana nawe niyo avutse agira urukundo, bityo agakunda ababyeyi be, kandi n'umwana nawe akishima, akagira ubuzima bwiza, ndetse yanavuka akagira ubwisanzure ku babyeyi be, kuko nubwo yabaga ari mu nda yari afitanye isabane cyangwa se ubusabane n'ababyeyi be. Ni byiza rero ko umugore utwite agirana ubusabane n'umugabo we ndetse n'abandi bantu abana nabo. Ikindi, umugore utwite burya akwiriye kujya afata igihe akagendagenda. Ubu buryo bwo kugendagenda butuma igitsina cyitegura, maze kikaba kiri mu buryo bwiza bwo kuzabyara bitamuvunye, kuko agenda, uko agendagenda niko n'umwana agenda amanuka mu gice cyo hasi, bigatuma igitsina cye cyitegura kuzabyara neza. Niyo mpamvu rero umugore utwite atari byiza ko yicara akaba umuntu w'umunebwe, ahubwo uturimo dukeya ashoboye gukora aradukora kugira ngo nawe abe active, bityo bifashe no kuzabyara neza. Ikindi, umugore utwite akwiriye kujya aganira n'umwana, n'uruhinja rwe ruri mu nda, bakishimana, akamuririmbira, akamubwira udukuru twiza tw'urukundo, ndetse akamwigisha ijambo ry'Imana, ndetse bakanasengera hamwe n'uruhinja. Ibi bizatuma umwana wawe akura azavuka neza, kandi nanakura azavuke ari umwana mwiza, nanakura azakure neza, akurire imbere y'Uwiteka, akunda Imana kandi yubaha Imana, kuko wabimutoje akiri mu nda. Ibi rero ni ibintu byagufasha kandi bishobora kugira akamaro. Imba aribwo bwa mbere ugiye kuzakubyara cyangwa se utegura kugira gushinga urugo, ndi umuvandimwe wanyu kandi inshuti yanyu John Nyandwi. Reka tugarukirize aha ikiganiro cyacu, naho ubutaha. Shalom shalom, murakoze.